just gonna tell you the story. Jesus is right in here right now. The Holy Spirit is gonna get down. Yeah, just get it. Misi ari myinshi meze nk'imbohe, ingoyi z'umwanzi zari zingose. Amarira ku maso agahora ameneka, kurira, kuganya ndetse no kwiheba. Nayo isura yanjye itakigira inseko, numva ijwi rirenga rirampamagara riti, mwana wanjye ni wowe nafiriye, ngava mu byuri mama z'umurikire. Umutima wanjye wahoraga ubabaye, nibaza ni ryari senge nzishima. Umwijima ukaba mwinshi nkabura umucyo, nibaza nti wenda ejo rizarasa. Ngategereza ngatinda nkabura inyishu, nkaguma kubeshwaho no kwizera. Maza ngira inshuti ye ati birarangiye, amarira warize ararangiye. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Bible my wisdom, I'm alive for the reason. I don't wanna lose, Jesus is a voice. The only one in choice, my life I've chosen. Living in a cross that he lives in the middle. He changed my life, he turned up the light. I was in the city, living in the capital, sleeping in the ghetto. Before Jesus he got me, life was crazy. So many days, faced many troubles, asking myself so many questions. When Jesus he found you, he definitely changes you. When you believe it, you have it to achieve it. Jesus is the name of which he brings new changes. I talk about the name of which he brings new changes. Dear, yes, niwe wenyine, kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda wameneye amaraso. Yesu niwe wenyine wo kwizerwa, umwami mwiza unkunda.